kumva kukavuga bamwe baratwara amagambo umwanya bikavuga intambo igihe nari mu bibazo naramutakiye nabonye ko nawundi washobora kunkiza atari hatinze urasubiza ushimane utamushima Imana idushoboje kugera gukandagira ku musozi tukiri bazima tukiri mu gakiza Imana yamucyuye. Amen. Haleluya. Imana yatweretse gukomera kwayo natwe tuzahora tuyishimira ibihe byose kandi ijambo ry'Imana avuga ngo mu byiza no mu bibi dushima. Dushimye rero umugoroba w'umugisha Imana iduhaye kandi umugoroba utazongera kubaho. Uyu ituremeye nge nawe ubona ubwabishimye twemereye rero kujya kugaruka imbere yayo tutishwe n'ibyaha. Amene. Turi bazima yaratwimanye. Haleluya. Amen. Imbaraga zawe si ubwenge bwawe si ubuhanga ahubwo niyo yarafise na mugenzi we ngo yarakwimanye ibintu byinshi cyane bitandukanye. Rero muri iyi minsi ngeshigaye nshima Imana yo mwe n'umuntu tumaranye imyaka bumva tuzi umwana ajya gute yari afite imyaka 10 twamenyanye na pastor wanyu umwana ajya afite imyaka hafi 2 ubu ni ufite imyaka 10 n'ingahe urumva urwo rugendo atari rurerure kuba mumaranye n'umuntu imyaka 10 n'ingahe mwese mukirindiriye Imana mukiri mu gakiza kayo abandi barakuye abandi barabivuyemo abandi barapfuye ntacyo twatanze n'umuntu ariko babwira ngo mu masezerano y'Imana kuri byose Imana ajya kubitubwira ariko wese wanyu rwose Imana ajya kubimubwira nzakizabaga imbere y'iteraniro rikomeye nzakugirira neza bakazwa muzabajyana mu mahanga amahanga twarayagiye wagiye tubona imirimo y'Imana itandukanye Imana yashaka icyubahiro. Haleluya.
reka dusome ijambo ry'Imana bijyanye n'icyatumye Imana turarikura umugoroba. Amen. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Zaburi 150. Zaburi 150 wameravuze ngo ushimire Imana ahera hayo, mwishimire mu isanzure ry'imbaraga zayo, mwishimire iby'imbaraga yakoze. Amen. Mwishimire nk'uko bikwiriye gukomera kwayo kwishi. Amen. Mwishimire Imana. Zaburi ya 166 umurongo wa 12 haravuze ngo wahaye abantu kudukana, wahaye abantu. Zaburi 166 umurongo wa 12 haravuze ngo wahaye abantu kudukandagiza ku mitwe amafarashi abahetse. Twanyuze mu miriro no mu mazi maze kudukuramo dushyira ahantu h'uburumbuke. Nakeneze ijambo ry'Imana. Dushimire Imana. Ijambo turisubiremo. Ngo wahaye abantu ngo kudukandagiza, ariko uri kumva ngo ku mitwe, ngo kudukandagiza ngo ku mitwe ng'amafarashi abahetse. Ngo maze amafarashi abahetse ngo twanyuze mu miriro ngo no mu mazi. Igihe nari mu bibazo naramutakiye, nabonye ko nta wundi washobora kunkiza. Atari hatinze urasubiza, ndagushima ndeje, utagushima wahe, ndagushima yabahe. Dawidi rero yabivuze neza, aravuga ngo wahaye abantu kudukandagiza ku mitwe ng'amafarashi yari abahetse. Haleluya. Hari ibintu ducamo ariko Imana yabyemeye. No kwa Yobu yarabyemeye kandi ari umukiranutsi, ariko Imana yari ifite ikigambiriye ko azabaca mu gihe gikwiriye, abantu bakamenya yuko ari Imana igikura mu rupfu igatanga ubuzima. Haleluya. Dawidi rero bivuga neza ngo washimye yuko ngo abantu batugenda hejuru, ngo kandi ngo bari ku mafarashi. Ubuzima tubamo muri iyi minsi ya none ni ubuzima kenshi abarokore dukunda gusuzugurika. Bari bakadukandagiza amafaranga, bari bakadukandagiza amashuri yabo, bari bakadukandagiza ubutunzi, bari bakadukandagiza igihagararo, bari bakadukandagiza ubwiza. Amina. Bari bakadukandagiza ko bazi kuvuga cyane, bari bakadukandagiza yuko bavuka mu majyambere ikomeye, bari bakadukandagiza yuko wenda ko hari aho bageze. Haleluya. Ariko ibyo byose Imana yarabyemeye. Dawidi rero arabivuga neza, ariko Imana yaravuga ngo twaciye no mu miriro, ngo turangiza ngo duca no mu mazi. Amina. Hari umuriro waciyemo, hari amazi waciyemo, ibi byose ni ibigeragezo. Haleluya. Hari ibyagukandamije, byashoboka ko ari n'ibyo mu miryango y'iwanyu. Amen. Ariko aho hose Imana yarakwimanye, aho hose Imana yabanye nawe. Nubwo Dawidi yabivuze, ariko nawe yari arimo yivuga, kuko imibereho n'imivukire ye ntabwo yamubereye ubuzima buryoshye, ngo ntabwo bwigeze bumuryohera. Ariko Imana yari imubitsemo yuko mu gihe gikwiriye uzamuryohera akaba umuntu w'agaciro. Amina. Haleluya. Birashoboka ko nawe uri muri iki gitaramo cyo kuvuga ngo dushime Imana, ariko ukiri gutekereza uvuga ngo mbese bizagenda bite? Mbere y'uko uvuga ngo bizagenda bite, banza ushime Imana, ushimire ibyo yagukoreye, ushime no kuba ukiriho, no kuba ugihumeka. Ntacyo wabigura, wabona n'icyo uyitura. Haleluya. Muri iri gihe abantu ababyeyi beza barapfuye, wowe urasigara. Abamama beza barapfuye, twebwe turasigara. Abize beza barapfuye, bafite n'ubushobozi. Haleluya. Ese kuki wowe uyu munsi uriho? Hari impamvu uriho kubera ko Imana igufiteho umugambi, uriho kubera ko Imana igukunda. Haleluya. Amina. Uriho kubera ko Imana yakumenyetse, yari izi ko igihe nk'iki, yari izi ko umunsi nk'uyu wowe utunguwe no kuba wicaye aho, ariko mu mugambi w'Imana ntabwo Imana biyitunguye, kuko yari ibizi neza yuko tuzabana muri iki gitaramo, ikongera ikakuba. Haleluya. Haleluya. Dawidi abivuga neza rero, aravuga ngo twanyuze mu miriro ngo tunyura no mu mazi. Haleluya. Ariko ngo maze kudukuramo udushyira, ni Imana ifite aho yagukuye.
ngusabe ko umugabane ngo ngenza umugabane niba mu byanyu kamborera nzaguha umugabane urenze wa bene so wabafashije wabayenze haleluya. Imana ikajya ibihanangira kuko dusere ajyanira twaraye bavanye baratunyagiye utabona abana mu munsi yateye inyama cyane bikomeye cyane bikomeye. Imana irambiye ngo nimwongere kwibaza igihe nzengurikiye umusozi wa Bugesera ngo hazanye yagiye kwigendera ubwira Imana irambiye ngo ntabuzaba kuri uyu musozi batera mu ikimenyetso cy'ibyiza Imana irambiye ngo ngomba kuhagira Amen. Imana yaguhaye iki? Ubutaka. Yarambwiye ngo niyo yirangije hazaza umwe akire nakire abahani b'abakuru izaza n'abazajya baturuka za mayanga ariko baze kutima kandi bagakoresha Imana irambiye ngo ntibongere kujya mu mibare myinshi ahubwo yigiye kuyibarira kandi ibintu abasore bashake baze Imana nta kibazo mufitanye irambiye ngo kuko wemeye Nta kibazo mfitanye nawe. Sigorere ugize wicare gusa ugiye kureba Imana ugiye kureba ko Imana nabo abandi ukabasengera bakajya kubyara byanze za ndwara ziziritse ngo bagarutse n'impinja zabo barwaye abandi bamwe abantu Imana igiye kugarura bagushaka bagiye kugushakira bashakisha impinja bagiye kugaruka baragiye mu bapfumu bagiye kugaruka abahanuzi b'ibinyoma barabageze bagarutse ku kwifata imbere kandi bagarutse ku gusengera harimo abaririmbyi harimo abubakiye ingo uyu munsi zaraje amafuka yaraje ntibajye Imana irambiye amen.
subizi biti biramu namwe wari n'ibindi bikoze n'ibyo kuba Imana yakora aho kugira ngo akure aba muzima aho ubwonko bwe ukajya gukora gahoro Imana irambwiye ngo hari ikintu ukoze mu bwonko bw'uwo Haleluya. Imana ishimwe. Imana irambwiye ngo irinze ko umwanzi yakwishima hejuru bakohereza Kanombe bakohereza Sashika bakohereza Ndera ujya gucisha muri za Sirayeli ntabwo Imana wamubyaye yabisha n'inda y'uyu mwana agombaga kubaho ariko Imana irambwiye Imana iri kumbwira ngo kuki uyikeretse kandi ufite ibisabo Imana yambaye kuva mu bikini Imana yambaye kuva mu kajagari Imana yambaye kuva mu bagore badafite umubano kuba ukikira uyu mwana n'ishimwe rikomeye mu maso y'abanzi Imana yashimye yuko we wamenye ariko irabazi yagiye gusimbutsa ibisi uyu mwana yari kure n'amezi n'abiri Kuri turabizi. urakwiye ko uyu mwana umuzana mu nzu kandi ukazira igihe uyu mwana amutamira kandi ukamukura mu nzu y'Imana abatambyi batamusingira uyu mwana azakorera Imana rero hari igihe Imana ikora utuntu noneho bakabona barahetse bakagira ngo ni stile zabo hari abantu bari gusenga muri yaba yajyaga mu bwizi kaba n'itapfe n'itwigu bari gusenga ibyo gusa Imana irambwira igatangira nyinshi umubyeyi wakoreye Imana noneho ni iki ntabwo birarangira urugamba rurakomeje gusa urumva arageze aho wishimye bakwambara utwo tuntu tw'uturibaya bameze ntabwo bishimye mu bantu no kuba wagateze gutyo hari abatishije usohoka bakureba ukamera bakuru uracyafite impamvu none washatse kuba mu nzu y'Imana neza urumva ikindi gihe usigaje byakubaza iki hari icyo Imana itabura uzi inzara kujya kwingira abandi kujya ku gicuro niba datowe uburya saa sita ukanywa ukarya nijoro gitondo ukabona ikaba byahiye nawe ugakiteke nibyo abona ibintu byoroshye irabikira Imana wishimye ibyo wamuze yishimye kandi bakongera kuramya Imana cyangwa bayihimbaza wicaye bamubita ubwo ni uburezi udafite n'icyo bushingira dukurikije ibintu Imana yagukoreye nibyo ndi kubona mu mwuka birakomeye bikwemerera nyiragahinda bose we turabigenza dute nyiragahinda muri ayo ngano shima Imana niba no kuba wicaye wambaye ntabwo gatenge byonyine gusa wakize gushima uzi umuntu aricara mu nzu y'Imana n'ubwenge bwe bukagenda Imana irambwira kubwira ngo niyo yakoresha ubundi wakaba ari mu bigage kubiga sibyo se navangiye abakozi Imana bansengera wakaba ari mu bigage hirya iyo ngiyo ariko Imana yagufashe amaboko akomeye bakwiye gushima nawe urimo ikintu ujya kujya umwaza Satani Imana irambwiye ngo Satani iteka agurisha hawe ukavuga ngo ubundi bizakorwa umutima wawe Imana irambwiye ngo mu mateka yo kwa Solomoni kuko n'ubundi nta buhirwa bufite ni abantu b'abanyamibabaro ni abantu batezetse nta ngo ziriyo nta kikiriyo n'ababyaye mbese sinamwe n'ibyaye nabonye umwanya n'ibintu by'ubuvangitiranye utabasha uzasobanura ariko kuba byonyine ukibasha gukaraba ukamesa ukaza mu nzu y'Imana by'agaciro Imana yambwiye ngo va muri ayo ngano siga iby'iwanyu ushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibintu byose Imana izakora kandi izakugira umuntu mwiza izakugira uw'agaciro bazagusoma
mugira amashimwe basi ukiri Imana yakurinze kujya bijya tukomanga we ngo mwambaye Imana yakurinze gusabiriza Imana irinda kujya we wabuzerera Imana yakurinze gusabiriza kome meme n'umwaka wahuye n'ibikomeye Imana yakurinda byagutomaga gutuma wangara ku gasozi ukaba uri kubwera n'uyu mwana nawe ikurinze umwuka w'ubuzerera abantu baranyanza rwacu n'ubutakwirwa ngo ndagushimye kugunda byonyine bibiriya nubwo batagukunze ariko Imana irakukunda yakurutushije benshi sibyo ubwo se iri iwanyu kuko bakizakorwa komo n'umuvana byari bikomeye umubyeyi ikorera Imana ntacyo nuko ufite intambara nyinshi n'ubuzima bwawe Imana yawe biraje bisobanura amen Imana yamaze kugutereka iki ahantu amen harungutse ni mu nzu yayo harungutse ni mu murimo wayo nukureka kubwira Imana izakubwira kandi izakubura amaze isengera gusa amen bakwisa amazina menshi ariko Imana irabwira 2024 ariko ntuzibagire kandi nije kugukorera ntabwo ari bizatuma isusu kiza ibyo ugenda ubibwira uzakomeze ugifikise neza mu nzu amen ukomeze umwanya urabyumva niho kuraba kwawe kuri mama ko Imana kuzinyisha Imana nawe bakunze gushimura ikiri itari no muri iyi minsi mwakutegura Imana nawe ufite umuntu wahiga bikavuga ati nzahama gukoresha Imana nawe ubona muri iyi minsi mikuru Imana nawe mu buryo butandukanye utaha kare bazi ko mureka atahe kare kuko Imana irakurinze Imana irakurinze Imana irakurinze Imana irakurinze agatsiko k'abagore bane b'abanyamaguru uzi kuvuga umuntu akaguhimbira ukajya kwitaba akagari ukajya gusobanura ibyo utazi Imana irambwiye gutuza kandi ikindi inshuti yarazikweretse Imana irambwiye inshuti y'umwana w'umuntu yari yize kuri ukaba weretse umutima ko wakijije ntibigeze bagufata nk'uwakijije igihe cyose agakiza kawe abantu bahora bagakire amen amen Imana irambwiye kugutahiza yubahisha umutima wawe kandi urinde ururimi amen Imana irambwiye ngo umubare gutinde kuvuga Imana irambwiye ngo uhaye ubwenge bwawe ufite kuko wumva kukavuga bamwe baratwara amagambo umwanya bikavuga intambara Imana ikugirire neza yicara neza amen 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 twanyuze mu miriro no mu mazi wamaze kudukuramo gushyira harumutse Imana itugirire neza haleluya haraho Imana yagukuye haraho Imana yakurindiye haraho Imana yakunyujije haraho ibihe byaguteshereje birashoboka ariko reka nkubwire aharumutse Imana yaguteretse mu gakiza kawe amen ni mu gakiza kawe ngo nawe ukoreye Imana uzigera yikorera amaboko ngo cyangwa urugero gusa nimushime Uwiteka twayadukuye amen nimushime Uwiteka twadukishije indwara zikomeye nidushimire Uwiteka no kuba twitwa ababyeyi
Haleluya. Ntabwo waje gukorosa kuko iyo waje imbere irashoye. Ni Imana ireba ibihishwe mu mitima. Ni Imana itureberera aho tutareba. Haleluya. Irashoye ibyo batangije umurimo. Ati kandi nanjye uzabusohoza. Ritera musika. Banza kubona mu buyobozi bwo. Ntiwanashingiye imbago. Cyangwa se kuzishingura. Ritera musakaya. Ntambara zibaye nyinshi mu mitima ya benshi. Ariko reka nkubwire. Umuryango uhagaritse aha ngaha. Kandi njya kuvugana nawe ngo njya kwikorera mu Imana. Ati turiza umutima. Ati umurimo ni uwanjye. Kandi bitariho njya kubireka. Ati 2024 Imana itanga ibintu bishya. Yabiganye korali nshya. Yagabanya amasengesho mashya. Ati ni Imana izanye abanyamaboko. Ateranye basika. Ati nimuhumure bwoko bwanjye mwateranye. Ati ni Imana ijyana ibicumuro. Ati twome mwaje mwamenye. Harimo miliyoni byambaye imyambaro yabicitsaguritse. Dore ni Imana igiye kubambika. Ati tubwire ngo mirimo bayini. Ati ni Imana igaburira abashonje. Ati ni Imana itanga imyambaro. Bamwe bari gucuruzwa n'imyambaro. Rendera basaka yare basika. Ati ni Imana yambika. Ati ni kugiranukira gusa. Ati byose nzabihabwa n'Uwiteka Imana. Ati nimuhumure bwoko bwanjye. Ati ndi kumwe nawe kugira ngo barengere. Ati tubwire ngo mirimo bayini. Ati wanabwiye gukorana nawe nkorera neza. Ati wanabwiye kuba mu nzu yanjye nahabe. Wanabwiye gusenga nasenge. Ati kandi basenga bari basenge kabiri. Ati kuko ibihe byiza biraje. Rotera basika. Ati niki gitumye murangara. Ati mwikaza amahoro ariko ntayo. Rendere basakaya. Umunyabwenge nige gusenga kabiri. Rita yarabasika. Ati musaba uburinzi. Ati tubwire ngo mirimo bayini. Ati kuko imiyaga igiye kuza. Ati kugira ngo itazabagusha. Ati tubwire basika. Ati kuko ntibyashyiraho abandi ikimenyetso. Rita yarabasika. Ati bwoko bwanjye bwoko bwanjye. Ati nimwakire kurindwa. Ati kandi mwakire gukomera. Ati muve mu burengero muve hanze. Ati hanze nta cyiza gihari. Ati abona ibiga gutsindana nanjye. Ati nzabagirira neza mu kuri. Nzabagirira agaciro. Nzabahindurira amazina. Kuko bamwe muri bo mufite amazina mabi. Rotera basika. Ati ni Imana ikuzaho imivumo. Ni Imana ivumura. Ati bajya mu bavuma. Bajya mu basenge. Abo mu miryango. Ariko ndavugana namwe. Uyu mugoroba mwakire kuvumurwa. Retera basika. Ibyo babateraga imivumo. Ati jya duhindura umugisha. Wababwiye ko atazashaka. Wababwiye yuko azabonabona. Ati ntiyakire kubaho. Ati ni Imana ivuguruje. Ati ibyo abantu babavuzeho. Ati muyobozi ni Imana ivuguruje. Ntibavuze ku itorero ryanjye. Ati ni Imana ivuguruje. Ntibavuze kuri korali. Ati ni Imana ivuguruje. Ntibavuze byose kuri itorero. Ati ni Imana ije kuryubaka. Ati kandi ndaryubakiye. Ati kandi ndarikomeje. Rotera basika yarabayasini. Ati ni Imana. Ati izanye abakozi n'abakozi ku murimo. Ati kuko ni Imana ikuruye. Imvune bagirana bagahagarara wenyine. Ati ni Imana yica bashakashaka n'abashaka kwambukana. Ati ndavuga rero tuza kwega guca bugufi. Ati ni Imana yubaka yemwe. Ati tubwire basika. Ati kandi n'abakobwa bari aha ngaha. Ati byayoboye ko byarayoboye. Ati ni Imana itanga amahirwe y'urushako. Ati wowe wabyariye iwanyu tuza. Ati urabona ngo byararangiye. Ritere basakaya. Ati wowe umukobwa ushyira mu miryango. Ati ni Imana itanga ubuzima. Ati wowe ikiranuka gusubire mu nzu yanjye. Be musanga mu ngeso mbi. Ati ni Imana yakubakira. Ati nawe ukaba umugore mwiza. Ati bwoko bwanjye bwoko bwanjye. Ati natangiranye nawe kandi tuzanye namwe. Ati ni Imana ibahaye umugisha. Ati ni Imana ibahaye imbaraga. Kandi ni Imana itanze ubuzima rimwe. Ati mwakire ubuzima no gukomera. Ati ni Uwiteka avuganye namwe. Amen.